Hejuru. John rero nuze kugira ngo wenda tatara no kutakwizera, none mutambukira muze turebe cyo kuzira ko uhuze ngo ariko rero, ariko noneho kamwereke uhinnye amavi, namara kuhagera ndaza kukubwira icyo. Ariko abaherekeza bakunda kugenda imbere, aba bari imbere barasa n'abaherekeza, mubamera amashyi. Ubwo ni vaze atereka reka ndarahiye sinarwa mushiki wawe, gira ku ruhande rero. Ukurikiyeho nawe rero ndabona afite ubwanwa wagira ngo ni Lil Wayne cyangwa Rick Ross kuva muri Amerika. Umuhanda mubabaye, umuhanda mubabaye. Ku batazi uburyo ubwanwa bigenda n'umusatsi, biriya byita 040. Ubwo akaba ndanabigishije ko baragera mu mashyi rero. Bana bagira ku ruhande, ntabwo ubwo namenye amakuru ko atagira 040. Reka tujye duhereye itari. Uraho neza muri kigali, uraho utagira inkawe, uraho neza byose yamaye nka ubwo nawe ntabwo uzi umuntu basubiza, gira ku ruhande nkayago. Uyu ukurikiyeho nawe rero rwose ndabona yirabura, arasa nanjye, ariko kandi wagira ngo twese dufite udufaranga. Rwabugiri, Rwabugiri uramuzi? Zamura ikiganza. Rwabugiri uramuzi? Ati ndamuzi, ariko se ko ndabona guseka byakubera. Irakaze turebe, irakaze. Uriya rero data mubyeyi mwiza, iyo umwana arize byo ashaka igikoma, ariko iyo umusore arakaye, niba utari boni rero wowe ufite igihuru, umva di wowe niba utari boni kenya ngo inyandwi yigira inyuma gatoya, ntabwo ari we. Noneho usigaye ni boni. Mureka manze mushinge ibintu bitatu. Mwabonye umusore mwiza w'isura nziza n'ikarita agomba abasuderi nawe mubabaye muzinganza. Noneho twamenye amakuru, boni we agira inyinya. Tugiye kureba niba aribyo koko. Boni, mwenyura turebe ko ufite inyinya. Noneho yashyira yohereza uwo umuntu ufite igihuru uri muri ikintu dukora. Boni, hindukire urebe hariya, zamura ibiganza, suhuza abantu bose mumaze bakuru, muraho neza. Noneho nanjye hindukire nsuhuza, muraho neza. Nijya muramu wawe wa mbere ngo nushaka none n'amajyamo aho ushaka kandi aho ngaho no kurogera bakone wagira ngo ngiye tuvuga ati aho ushaka ni ukuri kw'Imana. Data mubyeyi mwiza, uyu musore arakuze ubwo azi mu 1000. Noneho zamura ikiganza urebe hariya rero, uzamura ibiganza byawe. Aba ni perezida kugira ku kirago. Itondemo, itondemo rwose, pepe pepe, nta kibazo, pepe ujya wamwenyuramo maze wimwandike rero 200, imwandike sha. Nuko ariko mwamushimye, mwamvura mwamushimye. Noneho Bonifa, iyo tuza kumenya ko ariwe basabira, ntabwo tuba twafashe umwanya ungana gutya. Aba yakuzanye imbere akavuga ngo nsabira uyu nguyu, data akibwiriza. Data mubyeyi mwiza, namwitegereje mbona mono afite amano anyomotse, ntabwo ari yandi bitigeze kujya muri tangawizi. Impamvu yaza kuza yambaye inkweto zifunze nabimenye nabyo, uragira ngo agaragaze yuko ari umusore unyomotse, amano ye ntabwo yari anagiye ahekeranye nka tangawizi. Ntabwo ngo umushimire. Noneho rero uyu nguyu namubonye ndanamumenya, twakinnye umupira igihe kirekire, n'ipfundiko ntabwo ari ubuhiri. Nimwongere mumushimire. Niza kubeshya muranyomoza, mwitegereze mu misaya ye, ntabwo hari imisozi afite cyangwa imigina. None mumushimire. Noneho rero Boni, reka manze nkubwire ubutumwa bwa data. Yambwiye ngo yakugabiye, arambwira ngo nta kiruta kukwijishura umwana yabyaye akamuguha mpaka ikarenga imipaka, akazakuraza mpaka, akagusazira mpaka, mugasangira mpaka, mugatemberana mpaka, mukabyarana mpaka. Ndekere mpaka cyangwa umeze mpaka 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 n'abo hakurya y'imipaka baje kureba urukundo rwahebuje amahanga. Noneho rero tambuka neza hafani, abafani bagenda gute? Abari 1 2. Noneho gana ahangaha, ubundi asigaye muri iki gihe kudukorera. 1 2, gusa imwandike iyo ni 200 izina ry'Imana, kandi muri twabinganyaga. Data mubyeyi mwiza rero, nanze kwirirwa ngora Yohana, nagira ngo nkundi wigire ijuru maze urebe umusore mwiza ukwiriye, maze nushaka unamusange umuramutse. Ntakuramutse ntabwo wabyaye nabi. Uriya ngo wabyaye nabi aramutswa n'abakwe. Noneho mbone rero ujye umwenyura, ntacyo bitwaye, nawe unaseka neza. Ugiye muri banki wakwaka keredi bakayiguha nta ngwate. Izina ry'Imana nuko nuko sha nuko nguwo data rero. Data uraza aha. Boni, burya ntabwo wari uhari rero, dore iyi five gafiyanse. Iyi A ivuga amagambo, iyi na ivuga ndakubwiye, iyi ta ivuga turi babiri, iyi A nyuma ivuga arasohoye. Ayimwenyure. Noneho rero birasobanura ibyo so yakoze. Iso nawe akebo kajya umugarura, kandi ngo nagira so yiturwe. Ndisubirire hariya nzemereye, ugende urebe niba biriya byicaro bikwiriye Boni. Nusanga bidakwiriye, umubwire ari njye ureba, umubwire tubihindure. Nusanga bimukwiriye, umurembuze ati kujya hapa. Boni, igumira aho, wowe igumira aho ngaho, maze mbikuganiriza. Uyu musore rero, reka mbivugaho ibindi bintu bitatu by'ingenzi. Uyu musore arinze angana atya, nta muntu urajya mu mbuga iwabo amushinza gucukura ibigo cyangwa gucukura ibijumba by'abandi. Iyi ni imfura idapfukira kugira ngo mushimire cyane. Ikindi, arinze angana atya nta mukobwa uramwirukankira umufata amashati, amukurura, amwakiriza cyangwa mitiweli. Uyu musore ni imanzi, mwamushimiye koko. Ikindi cya gatatu rero, sha waterese neza, urongoye umugeni w'ubukwe bwa wo mu rugo rwacu, akaba umukwe wacu. Uzi ikintu aba abonye? Umugore mwiza ugereranywa n'Abaheburayokazi. Abakobwa tubyara ntibajya mu byuma iyo babyara. Ngaho tambuka rero, hindukira abagore hariya, ndaza kukuganiriza nyuma. Noneho ati kujya hapa, tambuka, genda wigwanditse bakurebe wowe. Ubundi munsi n'uwa wagira ikibazo azagera samudiye nawe aya ngo uyu munsi ni dimanche yawe. Itonde rwose, itonde. Ariko mwamubonye, umusore azi kwigwandika no kuri kw'Imana, arimo arakaryo kugira ngo agiye gucika itabi. Aba rero mwegerane nawe ngo mwegerane. Ariko kandi data mubyeyi mwiza, nsabe ba bakobwa beza, ya sibo iri mu ba nyirasenge, ba nyina wabo, abandi bakwiye kurimbisha Sara kugira ngo aze kuza mu gitaramo ameze neza, noneho aze kuza guhuza imisaya n'uriya musore usuretse neza, ubundi imisambi ihige. Murabona muracyakunze capati, muracyashaka kurya ibishyimbo n'uturindazi, ubu muracyisiga mukisiga mukisigira. Ni ukuri ko Imana mukwiye kugirirwa impuhwe.